kuri iyo myaka ngendera mu Kigali. Nyuma njyewe nahise bambwira ko hari ahantu umuntu ajya gusoroma inkeri, kamvuge gutyo. Gusoroma inkeri. Ko biratwika. Ngiye gusoroma inkeri hariya nyine ari agakungu, nyine ari kuvuga ati katujye kureba nyine ukuntu bigenda. Ubwo nabyo nabigiyemo nte natangira ishuri. Ariko ibyo bintu numva ko ari byo byampa amahirwe yuko mvuga ko nakunda akazi. Hari indi shusho guhereza. Noneho umusaza nyine bo bakaganira na nyinda nyine dukorana nk'abantu dukorana hano. Ariko nkaba naramaze kumenya ko abasaza ari abantu bizi bavuye n'aho bafite amashuri. Ariko nkibaza ukuntu bari gukora akazi nanjye ndi kugakora na buri ngiye gutangira amashuri ndi gukora akazi. Ubu icyaje gutuma rero ntekereze kugaruka tena. Ni ukuntu wa musaza yatakaga yariraga nyine akazi yinuba ati meze bite se tuzi imyaka 60 izagera nye tugani kumva ibyo bakora ntabwo babyishimiye. Kuba nakwitwa impunzi ngiye navuga ko ndi fiere. Uretse kuba wambona gutya none ntabikubwiye ntabikubwira ari kubimenya. Oye. Ntabwo ari kubimenya. Kuba ndi impunzi kubera ko ubu ngubu turi kuganira kubera nabaye impunzi. Urumva? Kuba ndi impunzi nageze ihereye kubera nabaye impunzi. Urumva? Ariko impunzi na Yes, nangu suze kana mwifurize ibihe byiza ukurikiye Isimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko abayisilamu ku isi mu bice bitandukanye mwagize iraid nziza reka ntangire mbabwira ngo idi mbarak aho muri hatandukanye abari mu Rwanda mu ntara enye n'umujyi wa Kigali nizere yuko byagenze neza nizere yuko nyagasani yumvise ubusabe bwanyu mu gihe mwari mumaze musiba hanyuma ku bantu bitameze neza mu buzima bwabo ndababwira ngo bakomere kandi bihangane ubuzima niko bigenda ubuzima burahinduka hari igihe umunsi bimeze neza ejo bigahinduka cyangwa se umunsi uko bimeze neza ari bibi nako ejo bikagenda neza kubera imana hamwe no gusenga bigenda neza ndi kumwe n'uyu mujene mubona kuri kamera umeze neza ariko ndashima imana biragenda sacha okay rikarunye cyane yose oya nuko rwandi kwinjira muri Kigali bibwire tuganire bakuze ubwo amazina yanjye nitwa Manzi Patrick ndi imyaka 22 nkaba narinje mvuye hanze yitwa Manzi Patrick cyangwa Patrick tugiye kuganira nawe mu buryo burambuye atubwira ko yifuza ko tuganira yatubwiye ko afite inkuru ishobora kuba yafasha abandi ba jeune kuko hano hanze buri muntu abashakisha buri muntu abashakisha take imitwe reka mbivuge gutyo umuntu akukinga head umuntu abateka imitwe ateka imitwe ahantu hose kugira ngo arebe ko byakunda hari igihe rero iyo ubonye story y'umuntu ukumva ukuntu yabigenje ntashobora kuba wabikuraho igitekerezo cyangwa se wabikuraho umurongo wanyuzamo ibintu byawe nawe bikazagenda neza cyangwa se bikakubyarira amafaranga niko Manzi yabigenje nizeye ko inkuru ye muri buze kwikuramo byinshi Manzi reka duhera ahangaha uwo muri Canada hagana hehe mu buhe mujyi mu kahe gace kora y'ibiki ndakuri presentation ya mbere kuko ntago bakoze ah presentation ya mbere okay ya ni twa Manzi Patrick ko nabivuze mba muri Canada muri province ya Quebec muri Quebec City mu mujyi wa Quebec haba mba muri centre-ville muri centre centre-ville nyine muri downtown kabereho aho ngaho tuba duhigira natwe twese mu Rwanda bose. Ubukora y'ibiki aho ngaho muri Quebec? Muri Quebec ntakubwira nkora akazi nk'abandi bantu basanzwe mu ruganda. Ko navuga nyine ko twese dukora mu nganda. Ariko njye nkora mu nganda nyine dukora ibintu by'amaplastike tu. Mu ruganda rw'amaplastike? Yego. Ubwo se rukora ayo maplastike, rukora indobo, rukora amabase, rukora nakubwira muri rusange byose rukora amashashi. Byose ayiretse amasashe. Baretse amasashe ariko ibintu byose birakorwa kubera ko dukora intebe, haba intebe za plastike, haba amabase, haba indobo, haba nibijya mu modoka ya plastike imwe n'imwe bijya mu modoka nabyo birakorwa. Donc cyitwa plastique. Ni plastique. None se kukiri muto ku myaka 22 ako kazi wakagezemo ryari? Ako kazi ko nk'amazimu tarenga imyaka nk'ibiri kuko mbere hari utundi twinshi nabanje kunyuramo ariko hari aho ugiye kumva nyine kondisiyo kondisiyo ukeneye na kondisiyo y'akazi gatanga bira ugasanga biratandukanye bahabwa usanga bitandukanye usanze bitandukanye urumva urahindura ariko usanze bihuye ubwo ufata nyine umwanya wo kuvuga utabona nzamara igihe runaka cyangwa se nzaha vitariki ni nyine ugapanga tubitewe n'uburyo wifuza gukora aha ku myaka 22 wize amashuri yawe yisumbuye muri Canada reka twumve igihe wagendeye igihe wagereyeyo ubuzima wabayemo
n'ibindi bitandukanye. Canada wagiye ryari? Wagiye gute manzi? Bo ubundi uhereye ku buryo nagiye muri Canada n'amashuri n'igihe hariya ngo twahera hasi. Eh reka duhere hasi. Duhere hasi ubundi ngiye navukiye Karongi. Navukiye Karongi ahantu kibuye. Mu nkambi ya Kiziba. Ahantu hazwi nko munsi ya depo niho hano navukiye. Urumva niho natangirira amashuri kuri ku kigo cyitwa kuri ko mu bana. Ubwo naje kukirangiza muri 2013 ubwo 2014 nsa nk'utangiye secondaire. Primero yarangije 2013. 13. Ubwo natangiye 2013. Ubwo noneho 2014 nari ntangiye secondaire. Ariko mu gahitangira nyine niho naje kugira amahirwe nk'abandi bantu bose nyine ko ndi impunzi. Mpita ngira amahirwe nyine nza kugira. Donc wavukiye muri mu nkambi ya Kiziba. Mu nkambi ya Kiziba. Wari impunzi. Nari impunzi. Mama na papa ubwo baje baturutse hehe? Mama na papa baje baturutse muri Congo. Muri Congo. Mama na papa baje baturutse muri Congo ubwo nyine. Mu kahe gace niba barabikubwiye? Naba nkubeshye. Nabyiza. Eh. Oya naba nkubeshye ariko biyombwira ko ishobora kuba ari ibibwe. Ibyo ni ibibwe. Ibibwe masisi. Ibibwe masisi. Niyo hirya tumumva gutyo. Niyo hirya. Uvukira mu hango mu nkambi. Mvukira mu nkambi. Ubuzima bwo mu nkambi bwari bumeze gute mu buto bwawe? Ubuzima bwo mu nkambi bo kubona nabaga nariye nambaye urumva nta kindi nabazaga umubyeyi. Ariko uburebye ni nacyo tujya tuganira nyine n'abantu wenda bavuye hariya cyangwa se n'abahari ari bakuru ukambwira ko kuba utaragize gushakishiriza akazi uri mu Rwanda nibyo bituma wenda wumva ukunda mu Rwanda cyangwa se kuko iyo nje nyine bavuga ati bite byawe kubera ikikunda hariya. Noneho nkavuga nti ngiye wenda nagize amahirwe yo kuba ntara hakuri nyine amashakira akazi ko nge urumva nyine nk'umwana w'umunsi imyaka 12 13 bakeneye no kurya bundi ubuzima ni sa 2013 nibwo warangije primaire ujya uti nabonye amahirwe nk'abandi bose wabigiye byagenze gute bo nabonye amahirwe nk'abandi bose kubera ko nta ruhare nabigizemo kugira ngo mve hari yange muri Canada nta ruhare nigeze mbigira mu nyine ni hashize nashyize na leta y'u Rwanda nyine babona ko abantu nyine bagomba guhindurirwa ubuzima cyangwa se katubwira ko ari umugisha no mu gice umuntu agira akumva ko wenda ashobora guhindurirwa ubuzima cyangwa se igihe cyo gishobora kuba cyagize nta umenye bibera rwose uricara ugategereza deni ukumva ko ukabona bibaye gutyo gusa. None se papa na mama n'abandi bo mu muryango se uvuka mu bana bangahe? Mvuka mu bana barindwi ariko ninge mukuru. Niwe mukuru. None se mwagendeye rimwe? Twese twagendeye. Umuryango wose? Wose. Aha. Uzagendeye. Ugeze muri Canada mwashyikiye he? Bo twashyikiye n'ubundi ahantu bita Montreal. Ko hari ikibuga kiri international. Kimwe mu biri international. Ubwo aho ngaho niho twashyikiye ubwo bundi nyine baratujyana nyine muri Quebec nkandi twagombaga kuba. Nyine no kwitaho bakagwereza ubuzima bw'ibanze. Nk'iyindi mpunzi yose yageze cyangwa se indi mpunzi yose yibashije kuba ya kuba ya nyine yahabwa ubu yahabwa uburenganzira bwo gutura nyine bakwitaho tubyibanze kayibona. Wahise ukomeza amashuri? Nagize haramita nkomeza ko imyaka 14 ndibaza nakina ku imari rero nukomeza amashuri ariko nakomeje amashuri nza no kugira nyine ku kumenya gushaka cyangwa se kuvuga kumva ko nashaka amafaranga. Kuva ko nashaka natangiye ishuri kuko nkubwiye ko nagiye mu kazi ntanatangira ishuri. Kuko nagiye mu kazi. Ukirangiza primaire? Urumva nanyanyije primaire ariko nyine nigeze hariya. Bo kamvuge ngewe nageze hariya. Kubera ko nyine hariya ufite urungano rwinshi abantu benshi nibo hari ufite urungano rwinshi. Bese no kugendera mu Kigali kambyite gutyo kuri imyaka kugendera mu Kigali. Urumva ngewe nahise bambwira ko hari ahantu umuntu ajya gusoroma inkeri kamvuge gutyo gusoroma inkeri ko biratwika ngiye gusoroma inkeri hariya nyine ari agakungu nyine ari kuvuga ati katugiye kureba nyine ukuntu bigenda ubwo nabyo nabigiyemo ntanatangira ishuri ariko ibyo bintu numva ko ari byo byampa amahirwe y'ukumva ko nakunda akazi kuba nakora ko ibyo naje kubivamo ariko nahise ntangira ishuri maze gutangira ishuri ubwo naho nahise wemeye kuguha akazi ungana gutyo muri sama ku myaka 2016 hari utuzi tuba ukora tumwe na tumwe nyine ariko ntabwo ari twose ubwo nyine two ngutwo numva ko ariho na cyatumye mbese nkunda umurimo muri make cyatumye nkunda umurimo. Aho ngaho ubu utangiye gusoroma inkeri nyuma baguhembaga ngahe imyaka ya 14 hariya biterwa n'aka arutubore nyine babahereza duseke
twenitwa baguhembera bitewe na ko wakoze kubera ko kugira uje muri gye hari hakurya uri kuvuga ngo ufite diplome warize sho biba byiza igihe ufite imbaraga zo gukora kurushwijyana diplome naneho icyaje kuba cyiza icyaje kuba abarumbujije aho ngaho kuma aho bampembaga ndirumva nakaga kuri nta nayo bampaye kuko nasoromaga nkirira urasoroma gukwirira nasoroma nkirira ntabwo gukorera amafaranga reka amafaranga se yikindi ko nta wabonye amafaranga nasoromaga nkirira ubwo noneho nyine nyuma naje gutangira ishuri maze gutangira ishuri nk'amezi nk'atatu naje gutangira ishuri arikumva ishuri n'akazi kuva icyo gihe nyine ishuri n'akazi ubwo wahise ujya muri heshuwe mwese nkomeza muri secondaire ya kabiri hasi wanshyira muri secondaire ya kabiri ubwo ngubwo nakoze examen yo kumenya nyine capacity yanjye ndiho nkanjye navuye aha ngaha navuga igifaransa kandi yari nyine igifaransa abo bakoresha ubwo biba ngombwa ko njya kwiga igifaransa nyine ariko igifaransa nkakiga mfatanya n'akazi kigahora n'akazi ubwo ndetse njye mu wa kabiri ubwo uko capacity nivo yanjye y'igifaransa nyine izamuka ariko bagenda bampereza amasomo kugeza nyine ngeze mu wa kane secondaire hanyuma wiga ibiki icyo gihe ni ukwiga amasomo nyine asanzwe wenda avuga donc kwa kundi bena nkano mu Rwanda system zo zitandukanye wowe wiga muri high school wigaga ibiki bona ko bose niga muri high school na itekerezo nari mfite ndokuru kwiga amasomo asanzwe sans general kubera ko hari ubuvuga ngo wenda nge ndigira ubuganga bakubita amasomo hari ayo ubuganga ugasanga hako byavuma ndigira wenda matière na ariko wareba amasomo hari ukavuga wapi aho nta gitekerezo mbisi nabaga niga bya bindi ya general aha wiga secondaire urayirangiza reka tuyite nka secondaire kubera yuko nanone biba bitandukanye nk'uko hano mu Rwanda tubitekereza cyangwa se tusanzwe tubizi urangije secondaire ubuzima bwabaye ubuhe noneho byumvikana ko warutangiye kuba mukuru urumva aho ngaho urumva iyo se aho muri icyo aho nizi nagarukiye mu wa kane kubera ko mu wa kane baranyirukanye maze kunyirukana ko nari ngiye wakoze iki ndabanyirukanye kubera ko imyaka 18 nari nyigejeje kandi ntago hariya ku myaka 18 bukiri muri secondaire ahubwo bisaba ko tujya mu bindi bigo nyine byigisha abantu bakuru nk'abantu biga indimi cyangwa se imyuga cyangwa ibishya nyine mu kindi kigo tuva muri secondaire ku myaka 18 imyaka 18 aho nari niga kuri secondaire ya Rushbera noneho ubwo nayivuyeho mutangira mu kindi cyitwa Eastern Quebec cyo ni iki cyongereza nyine bakoresha na bangofone anglang noneho ubwo icyo ngicyo nakigiyeho maze kukijyaho ngenda ngiye kwiga nk'ubu restoration nyine ibintu by'amaresitora kuko nakundaga guteka umwana w'imfura mu rugo nyine ibintu by'imitekere nagerageza kurebye urumvaga ko ari byo nkurikije uburyo nabikundaga numvaga ko ari byo nyine nshobora no kuzakora abana ubwo nagiye aho ngaho muri icyo kigo nibyo nko kwiga umwuga nageze ngiye kwiga umwuga muri icyo kigo ubwo biza kurangira nyine nigire kuri set nsanga bya bintu nagarebyanye ubwo nahise mpindura njya kwiga ibintu byo gutangira business yari amasomo baduherezaga ku mugoroba ni amasomo batanga ku mugoroba ukaba ushobora kubyiga amezi atandatu ubwo ibyo rero twabigiyemo turi babiri kuko yari batatu hari njyewe undi mushuti wanjye witwa aje nawe ni uwo mu Rwanda aho hirya n'undi w'umukongomani w'umuswahili nyine wita Moses numva twabigiyemo twebwe ariko buri wese afite icyo nyine ashaka kwiga cyangwa se business ashaka kwiga tugeze muri ayo masomo rero ikintu cyaduciye intege cya mbere ni ukutwumvisha kugira dushobore business ariko tubanza tukaka credit inguzanyo kubera ko bakatubwiraga ibintu bisabwa kugira ngo dufate nyine aho beze tugire bazi yo guheraho tugire ahantu nyine dutangirira kumva ko bisaba ko twebwe tujya gupresenta imishinga yacu nko muri banki nyine kugira ngo baguhe amafaranga kandi twebwe mu byo duteganya dushaka kuzana ibintu bya kinanga none ibyo ngibyo uko byaje kugenda byaje kuduca intege maze kuduca intege deja kuko turavuga katugende wenda hari iyindi hari ahandi ntusabona wenda turi kubyumva ngo ibyo twarabyemeye gutyo twumva nyine ko bari kutujyana mu gufata inguzanyo ibyo dusa nyine nka tubitindaho nyine tuza nk'abitekerejeho ariko nyine twumva ko hari akantu mbese bidukeneye tugenda ducumbagira ngenda gucumbagira rero icyaje noneho kubyica hatangiye kugaragaramo ikintu nakwita nk'ikivangura kubera ko twebwe twahabwaga imikoro tukayiremeta nyine nk'abandi bose ahubwo ibyacu kugira bigaruke bakatwandikira amayimeri atubwira ko ibintu byacu atabibonye
ko tabibonye ibintu ko tabibonye numuzungu wabigishaga eh numusaza noneho twamubwira ya twamuhereza ibintu akatubwira ko twebwe tabibonye ibyacu tabibonye ariko nyine ngo tugatanga iki ko twatanze ibirego bijya nko muri bitatu cyangwa bino tubwira ko tugutanga ibintu ntibabikosora kandi twagenda nyine kuri biro nyine aho tugiye gutanga ibirego gasanga twarabyohereje yemere niyo ubwo noneho wa musaza abimaze kugenda nka gutyo nyitanze kure gutumaze gutanga ikirego cyurirenga ibyirisho tu baza kutubwira ko no twebwe ahubwo no iyo devo yari igize musaza yaratubwiye twebwe tujye kutwandikira ibaro twemera kuzigana na ikipe ikurikira noneho byo turabitajya kubitanga ikirego nuko none ubwo icyo batubwiye ko nyine bwo nyine ko umwari mwevuze niko bigomba kugenda natwe rutsa kuzategereza group imwe karangira turindiri yindi atari ibintu bidashoboka Namenye gute ko harimo ibi kibazo kironda ruhu. Ikibazo kironda ruhu cyarangwa kuko cyari aho ngaho kubera ko no muri class ntago twatangaga ibitekerezo byacu ntibyakirwaga kimwe n'ibyo abana. Reka. Eh. Ubwo se byagendaga bite? Nyine kubera ko nk'abantu bari hano muri Afrika ntago bumva urugironda ruhu rikora. Kironda ruhu bishobora kuba ibintu biri simple ubibona nk'ibintu byoroheje ariko ukabona. Okay, gankoreze urugero wewe ntushobora kuba twishyira ngaha nk'abaze ndikibazo. Namara kwa zikibazo mbira ntisabe gushya na gutyo kibazo ugatera commentaire commentaire yawe nkayumva nkagira nkaguhereza wanda n'igitekerezo cy'inyunganize kamba nakunganira nkakubwira nti gushya na gutya bese nkagitanga urugero tuve gutyo cyangwa se nka kubaza namara ko kubaza ukansubiza namara ko unsubiza nkagita gutera umugo nkigendera nta kindi kintu kimwe nkoyo abana akabasubiza abanda akabasubiza gatera na commentaire wenyene twebwe bya kaje gufata umwanzuro kuvuza okuva aho ngaho turi kubona ko kuko nyine ko ari ibintu bigaragara none se niba tutandikirwa kuri ntuza kuri tutandikirwa kuri biro nagira ikintu kuri biro batumarira na wa musaza na twagerageza kugira nyine ngo tujyemo nyine tubiganire turebe igifa ni ikihe uko bigenda ni ibihe nyine aka nyine agasa nk'ubishyiramo distance amarandevu ya buri gihe ngo tutaje kuri biro gutyo na gutyo mucitse intege twese tubivamo mwari mwiraburaga muri bangahe muri batatu batatu abo ngabo wavuze kare batatu yego kare twe buraburaga turi batatu ubwo mwigiri yihe nama twigiri nama yo kubireka kubera ko twebwe twaravuze ngo tugiye gukora nyine duhabwe wenda nicyo nubwo bumenyi bwo kuba twakora business ngomba kuri se yarafite igitekerezo cye ashaka gukora cyo ku develop Naho twebwe twagannye ishuri nko kugira ngo baduhe nk'inyunganizi inyunganizi nyine buryo bikorwa uburyo bigenda nk'uko ngo noneho icyo kuba icyo twashakaga ku ishuri tukibuze twahise tubireka tabireka nyine twumva ko gutegereza indi ekipe bitazava muri mundi tuzagaruka duhure na wa musaza bo ntago nagusobanurira mu buryo bufatika ngo mbese ngo hari ngo racisme yadukoreraga cyangwa se ngo hari ibimenyetso nakubwira ngo twerekaga cyangwa se twaye tugaragarizaga ariko nyine hari geste byonyine ushobora gukora umuntu akora ukabona ko ukabona nyine ko atanakwishimiye kandi ntakwishimiye wabimenya urumva nanze kwa serivisi kandi nta kimenyetso wabitanga urumva rero byaragaragaye rero twebwe dufata umwanya wo kugatuka tubyihorere nyuma nyuma yaho rero ubuzima bwabaye ubuhe ishuri nyine birangiye gutyo ishuri birangiye ko ngo se hari diplome ya secondaire mufite byagenze ya diplome irahari ariko itari yo mwuga ntabwo ari iby'umwuga kuko twagiye gushaka ngo nk'inyongera kugira umuntu aba yagira akazi kari permana bavuga ati njye n'igi kingi ndagikora icyo mpagaze muri cyo n'igi ngifitiye kumenya ubwo hanyuma yaho ngaho ibyo byanze binyine nahise njya gukora ka kazi akahe ubwo aho ngaho nari nakoraga mu ruganda rumesa muri mashini nyine zimesa ubyo ngizo nyine urumva niba narigaga ndi ku ishuri aho ngaho nahise niga nyine nahise nkora amasaha yose nakoraga mu ruganda rwo kumesa ubwo bivuye aho ngaho nigira mu bintu byo wa mesi iyi myambaro y'abantu batuye aho ngaho ni ibintu by'amahoteli nyine hoteli mufite nyama mufite amakontra ubwo byakoreshejwe muri hoteli mukabizana hari abakamesa mu yindi hoteli ibyo ngibyo numva nabikoraga mfatanya n'ishuri ubwo namfatanya n'ishuri numva nahise nshyira amasangi y'ishuri yose nyashyira mu kazi ubwo nyine nkora utuzi tubiri ubwo igihe byari bimwe muri 2017 utangiye gukora utwo tuzi tubiri yego wagize idea ya business ryari watangiye gutekereza gukora business mu Rwanda ryawe gutekereza kuri manzi mubona yambwiye ko hari ibikorwa afite hano mu Rwanda yaje gushoramo amafaranga biturutse ku bushobozi yagiye akura muri Canada byaje gute utangira gute
amafaranga ugenda yakusanya gute kugeza twinjye muri ya projet gutekereza ukuntu natangira hanga natangira nyiri gukora business hangaha nabitangiye nkoza akazi ka kabiri cyane nkiva mu nkere nabwo byari bayi nka muri 2016 hari Rwanda nagiye gukora mu rukora imboga rukora nyine rutu imboga zikaza nyine rukazikata rukazikata rukazitunganya imisi mu masashe rukagimura Rwanda narugiye muri kurukonja kandi cyane cyane kandi vanje ni fiye narindi muri 16 ubwo aho ngaho naje kwahurira n'umugabo hari abagabo babiri kuko hari abagabo babiri n'umugore umwe ariko umugore aze kumbwira ko yavuye intangaha mu bice bya Karongi nayo kumbwira ati uba hehe meze bite gushimukenye kaba yaragize muri za 2099 bintu nk'ibyo ubwo none cyaje gutuma ubundi navuye hanga ndi kuvuga ni wana mu hakurya nyine mu kiziba ubwo tubuzima bw'ina wapi ngiye nindamuka ngiye sinzagaruka intanga naho imara kwinjira muri ako kazi nyine twaraganiriye nyine nabo basaza kuburiya iyo umuntu kuri akubwiye ati yagutumye kana akagutuma akagutuma nyine akabona kumwubaha hari indi shusho guhereza none uwo musaza nyine bo bakaganira na nyinda nyine dukorana nk'abantu dukorana hano ariko nk'abanzi nk'aba naramaze kumenya ko basaza ari abantu bizi bavuye intanga bafite amashuri ariko nkibaza ikintu bari gukora akazi nanjye ndi kugakora na buri ngiye gutangira amashuri ndi gukora akazi ubwo icyaje gutuma rero ntekereze kugaruka tena nuko no wa musaza yatakaga yariraga nyine akazi yinuba ati meze bite se tuzi imyaka 60 izagera nyine tugani kumva ibyo bakora ntabwo babyishimiye ubwo nangira amatsiko nyine yo kumenya ukuntu akazi kamera ise niba warize ufite diplome yawe ni gute ukora akazi nkanka ko nyine hano jewe nziko hano y'umuntu yize banavuye hano nziko hano y'umuntu yize mbese umuntu ufite amafaranga ari uwise ariko hari uwize turi gukora nangiyewe nta na secondaire ndacyari kwiga hasi nyine turi gukora ariko nyine ukuntu bavugaga gutyo ukuntu bariraga ugira gute ubwo nanjye numvise ko nta byanga byakunda ejo hanjye ari habi numvise ko wa musaza ari njyewe nyine nanjye uzaza gukora ibyo bintu ningiza muri rwa ruganda ejo bundi ningiza muri rwa ruganda ubwo aho ngaho nahise ngira igitekerezo cyo gushaka ikintu nakora byahise binjyana kwiga nyine teri hariya kwiga iki umuntu yakora hariya nyamara ngasanga abantu bose bari hariya twese tuba turi mu buzima bumwe mbese nta mukuru nta mutwe twese tuba turi nkano icyo gihe numvaga ko igishoboka cyonyine ariko nacuruza inkweto ucuruza inkweto zahehese inanga ubwo naje kureba magana ati n'inkweto ncuruza urukweto nk'uko 500 nuko rero amaze kubona igishoro igishoro cyo numvaga ko nagihe none nibwo navugaga nti urukweto niba rugura 2020 kuko icyo gihe mfite imyaka 15 nkana nabo basaza ariko numvaga ko kandi nari twishyuri numvaga ko niba ntibeshye bambaga amadolari 200 ku cyumweru ku myaka yanjye rero nta kindi kintu miliyoni no amadolari 200 aya amadolari 200 ku cyumweru kandi aho ngaho nta kintu nakoraga ngo kumpemba njyana mu rugo kumpemba nyine mu rugo tu ko numva nta gitekerezo cyo kuba navuga ngo numvaga mbese mu byari bumenyere buri kimwe nkaba nzi ko mbyeri bumenyere ishati ikabutura ipantaro ubwo numva nta kintu nakora ikeneye cyose ubwo rero aho narakoraga natangiye kuvuga se none amadolari 200 sinayashoramo nkabona nkagura inkweto nkagurisha mfite nanza kuvuga se none nagura nacuruza urukweto ngo kamara amafaranga 500 namba ari ibintu bitavamo ariko nyine narabanje gushakisha nkareba icyo bisaba kugira ngo umuntu acuruze ariko urumva numva hari ubwo nibwiraga ko hari ibintu bidafashije mbese ariko waguhare kuvuga ati wenda nari mfite akantu ncuruza ubwo ibyo bintu byaranze maze kwanga iby'urukweto byanze ntabwo byanze ubwo nabiciye amazi kavuga nabiciye amazi numvaga ko ntacuruza urukweto nuko 500 ubwo icyo gihe nahise nigira inama y'umugabo moto mvuga n'abantu bahamwe ariko si nta kuntu umuntu yazagira moto umuntu agacuruza moto kuko nyine urumva yibwiye umuntu wese agusubiza bitewe n'uko imitekerereze ingana cyangwa se bitewe n'uburyo atekereza ikintu n'uko ntabona ikintu ngo nyine hari itekerezo nabwiye abantu bahano nyine tuziranye ati ngiye ndumva nagura moto nkishyira mu muhanda cyangwa se numva nakora business ya moto ibyo naje kubitindaho shaka amakuru moto zigura gute moto zihagaze ngashaka amakuru ubwo naje kugira igitekerezo cya moto cyaje kuza kimaze kuza nza gushaka amafaranga gushaka amafaranga nca mbona n'umuntu hano gisenyi umuntu hano gisenyi ndamubwira nti mfite gahunda iyi n'iyi nshaka kugura moto nshaka gucuruza ngakora nyine ibintu aho nyumvisha ko byagenda kugura moto ukayimuha akajya yikuvu
wakagiye ubundi akayicunga naje ngure moto nyimwe ngure indi nyimwe nyine wo mbese ahambere ndiye wageze icunga nuko noneho mubwira asaba icyo bisa waje kumbwira ko ikintu cyambere ngo nokwandikisha ngo ibintu muri RDB kumara kujya muri RDB ngo nubwo baguhereza ningo niba tin number yanduka yandi tin number noneho ndamubwira mbwira ndamubaza nti mbwira icyo bisaba noneho weho tugende dukore ko numvaga mbese numvaga nashyushye ngiye gukora moto ngiye kugira mu yana ubwo noneho byaje kurangira ngo ntago nabyise ko yampemukye ubwo nabyise wenda ko ari nk'umugisha kubera ko ngiye nari kugura moto mabwiye ko tubutangize moto byira ubwo noneho cyaje kubyica yaje haje sinyatire ya noteri sinyatire ya noteri yanyohereje kopireshya nka gutya imbwira ko nzajya uwo munoteri ari bunsabire icyangombwa muri RDB nubwo ngiye nkajya mu verisi 200,000 ku kwezi uwo munoteri kubera iki se umunoteri yasabwa 200,000 nta mpamvu yampaye yanyoroshere mwavuganya cyangwa ni uwo muntu ariko we yanyoroje we namutumaga akajya gushaka umunoteri no gushaka umunoteri azana igipapuro yanditse ikaramu nyine hariho nakashi ya noteri ambwira ngo 200,000 noneho nza kumubwira se 200,000 niwo ni leta uwo ni niba usoresha imisoro 200,000 by'iki moto yinjiza ubundi 200,000 ku kwezi arambwira nyine ngo nikeye mubwiye ubwo noneho mubwira ko ibyo bintu ntabishobora ntabwo najya nishyura 200,000 kuri moto ubwo ibyo umaze kubivamo ubwo se moto yo ikinjiza angahe nanjye nicyo niho ariko nta bumenyi nawe wari ubifite numva nta bumenyi nanjye niho nagarukaga rero nkaba none se uyu muntu azajya ngiye moto ubona moto izajya impereza angahe kambwira nyine ngo ngiye ni gutyo ndi kubibona ubwo noneho ngiyeyo nsanga bidashoboka ntabwo najya mpereza umuntu 200,000 bya buri kwezi nta kazi yankoreye nta kindi kintu cyari kirabura mvuga ndi kumuca ahubwo moto ahubwo ndavuga ngiye kanigire muri RDB ubwo noneho naje kugerageza nyine nza typing gatoya nije muri RDB ndabaza icyo bisaba uko bimera ubwo nyine umushinga wa moto nsa nk'uvuyeho ariko n'ubu ngubu hari ubwo nyine nicira nkavuga iyo njya umushinga wa moto nari kubona narabaze na nabwira umunoteri asa nko kuba yarambwiye kubahagaze ubwo umushinga wa moto uwo moto burapfuye uwo wa kabiri upfuye ubwo aho ngaho nahise mvuga ariko uwo moto n'ubundi numvaga tu ntabyizeye neza ubwo aho ndacyaje gare ntabwo navuga ati ndakora ibi ndakora ubwo moto uvuyeho naje gushaka naje kugira igitekerezo cyo guhinga inanasi maze guhinga inanasi nshakishije amakuru umva ko zitinda kandi njye nkaba numva ko nshaka amafaranga kinjijwe n'amafaranga nawe bambwira ngo nzafate ngo umwaka ngo ntegereze aya nawe nabyumvaga ubwo ibyo byaje kuvaho ubwo n'amahita nigira mu bworozi ndavuga se ubundi wa inanasi niho zihinze ntabwo nazihinze ubwo urumva ko ngiye icyo gihe nta mafaranga navuga ngo yo kuba nagura umurima cyangwa ngo kuba nakodesha igihe kinini mba niya mafaranga nakusanyaga deni nkareba ikintu cyo nyaguramo aho ngaho naje gutangira ntekereza iby'ubworozi ubwo kapitali wari umaze kugira amafaranga nago tujya gutangira zero nta mafaranga nifite nyine ndi wakoreraga se 200,000 ku cyumweru nayo nyine tunabikaga ko ntabwo navuze ngo nzatangiza kapitali ni ko nari maze kumenya ko mfashe umushinga nka wi mfashe amafaranga tuvuge wenda mfashe 200,000 by'idorari bishoye umushinga runaka cyangwa byakunda wa mushinga urashya ahubwo nari maze kumva ko nshobora kubanza ngashaka umushinga deni nkashaka kapitali k'umushinga nabonye ubutekerezo w'ubworozi utangira no gushaka amafaranga ubwo iby'ubworozi ntabwo byari bigoye ariko nta rwego na rumwe rwa leta rwari rurimo kuko umuntu nyine nanjye narebye umuntu tuziranye nyine cya cyizere kuvuga ngo mpaye umuntu turaziranye za bendeni dukorane nta hantu dusinye nta kindi kintu kirekirebura ubwo ibyo naje kubikora mpereza umuntu amafaranga atari na make kuko nta bushobozi nari mfite bwo kuvuga ngo ndagura umurima bari kumbwira niba ushaka kugura umurima izo ni za miliyoni ubwo maze kubimubwira ko amaze kumbwira ko ari za miliyoni nicyo naje gukora ati mushaka icyoroshye dukodesha ubutaka turabukodesha mu kubukodesha akajya arambwira ati wapereka ibintu by'abayobozi hano ngiye baranzi ibintu nk'ibyo ngibyo ubwo bije kugenda uko nguko icyaje kuba rero bije kugenda uko nguko ngiye nahise mpereza amafaranga dufata umushinga wo kugura ingurube
aho kuzorora zemwe muhafite oya umva yamaze kunyemeza deja ko afite ahantu ko afite ahantu ntabyo kujya mu buyobozi ko abantu nyine bamuzi ko nta kibazo kandi nani nka mwizera ko buryo singurwe muzazorora mu kirere oya iwe ari ahantu yari yakodesheje nyamubwiye gende kodesha gende kodesha hano mara ko kodesha deni tuhubake dumara kubaka kandi tuzatugiye rumva nari mfite amakuru yuko nyine tuzaye turenuvera ubwo ndamubwiye yenda ubake mara kubaka umwaka tuzatwishya twishyura no nyirayo nahakenera azatubwira mbere y'igi turebe kundi tube twahagura cyangwa turebe kundi kuntu tubigenze bo icyaje kuba ikibazo rero wa muntu yaje kumbwira ko ibintu bidasaba ubuyobozi ngo ndasaba ubuyobozi rero ngiye namubwiye ko nyina nabyemeye nk'umuntu afite ikintu kimwe biziho kandi umwizeye narabyemeye ubwo naje gufata amafaranga ndamuhereza kuri ngururu nkabanzi ko ikintu cyakozwe bitewe n'ikizere nari mufite abona amafaranga naje gushyiramo n'amafaranga atari makeya nkurikije nyine ukuntu nari mpagaze kubera ko n'imyaka yawe n'imyaka yanyu ubwo wamuhaye nka miliyoni zingahe miliyoni 1,300,000 ariko nkurikije nyine uburyo amafaranga mbanana nari nayabonye wayavuniye njya n'uburyo nshaka ikintu ko nari nzi ko ayo mafaranga icyo nshaka ari buze kugikora ubwo nize nyine amafoto nkamenya ko bimeze nk'umuntu turi gufata umuntu turi gufatanya ubu cyaje kuntangaza rero hari ukuntu yagiye nyine afata nta na metero ebyiri zirimo ntabwo bivuga ngo bigere nta metero ebyiri arahubaka kakaro hari ukuntu sinzi niba ujya mu cyaro cyane hari ukuntu isanga nk'akararo kari nko mu rutoki kuduti bati tuntu nk'undu atafite metero ebyiri aho nkako niko yubatse yari muri uko nabyumvaga mu ntekerezo zanjye numvaga umuntu ahaye amafaranga hari ubwo kinyine ikiraro kikubwaga ikiraro kinini ubwo nari nkubita foto ameza ku kaboro k'ibiti yankubita inkuru bari ko yari irimo emwe ankubita intuza y'ayo mafoto ubundi anabwira ubutaka wakode ubutaka nyine twakodeshe tugomba gukoreraho nyine igikorwa muri hehe kompanyi ingurube mu kazu gato natwe twubatse niho twakodesheje gusa twubatse niho twakodesheje kena ngo yego tambwira oke ubwo icyo gihe rero ariko urumva uwo nawe yabaye nk'ubise nk'inkokora mu rubavu ubwo ibyo ngibyo nahise mbona nawe nahise mbona ko icyizere kiriho hagati rwose kidashoboka ibyo bintu bidashoboka kumfasha ayo mafaranga namuhaye gukodesha ubutaka ntabwo magana atatu ubutaka bukodeshejwe magana atatu ni bunini kamana ko yarambwiye ngo naho gusa ubwo ibyo ngibyo ntangira kubigendamo gake nyine maze kubigendamo gake ya uwo nguwo nagize aho nzana no kubimurekera ariko bimaze kubona nuko atangiye kunsindagira naratangiye kubireka ntangiye kubona ko ibintu uko mbiteganya biri kujya mu yindi sansi ubwo ibyo naje kubivamo kubyihora nyine ndabimurekera naje kubyihora ndabimurekera ubwo ngiye noneho ndongera ndicara nase niho nasubiye inyuma nagiye mu cyatse kuri bire inkweto biranga nkubise mu mushyira mu nanasi nabyo byanze moto nazo biranze se n'umuntu yakora iki kandi no kuba nakwiyakira umuntu wakira ubuzima nyine ndimo kujya gukora buri munsi ngo nabyo ntabwo biri kuza ngo hari muwuhe mwaka abyo bamaze kuba muri 2016 zi nko kurangira ubwo noneho numva bya bintu ntabwo biri kuva mu buzima nzakora nimara gukora ngiye gukora resitora nzakora nimara gukora ngiye gukora uba nzajya kuba umutaxi man nzajya kugira iki nyine igitekerezo cyo kuba bavuga ngo nzakora nima after su nyuma y'ishuri nzakora iki nuko none icyo ngicyo nicyo nakomeje kwibaza ubwo birangira nyine mvuze nti si ubundi washaka amakuru ariko icyo gihe ikintu cyanzanye rero dusubiye inyuma gato ni ibiganiro nakurikiraga ku icyo gihe niba nibuka ha ibiganiro cyari biri kuri channel za YouTube hari hariho nk'igihe hariho Flash TV yabaga mu baturage ibintu nk'ibyo hariho Kigali Today mbese amakuru yageraga mu baturage hasi numvaga ari muri ibyo binyamakuru aho hirya nuko noneho nkajya nkomeza kureba ntabwo nanditse buriya mfashe ninjya mu nzego za leta deni nkajya nyine mbese nkigirayo nkatanga umushinga wanjye nkagira gute mbese ibintu byose nkabyigiramo cyangwa se nkajyana n'itegeko muri make nkajyana n'itegeko nkareba icyo bizatanga ubwo noneho naje gufata nyine umwanya gufata umwanya ni k'ubworozi bukorwa ni ku bworozi bukorwa ndagenda ndashaka amasomo ngiye icyo bisaba mbese ibyangombwa byose mbishyira ku murongo buri kintu cyose uko bisaba kugira ngo umuntu akore ubworozi buri kintu cyose kubusaba kubera ko
hariya nubundi isanga bwa bworozi niba tubwirana niba riza nkoko hano tuba tuvuga ati nkoko yamufite nkoko wenda no muntu uraho hasi cyangwa buzakaze ubusikora nyine araka usanga ariko kazi nyine tuba twibereye kandi nyine nuko yakora no mu nkoko ariko nakoze amasaha abiri nyine mita ntaha kubera iki wazivuyemo ubukonje bwari bunyishye nahaguruze bumeze nabi cyane zose zibaho gute kandi hakonje nkoze cyangwa izo nizi nizibaze nakube izo nyine ziba zibaho ni mu ruganda zibaze mu ruganda nyine ruzibaga na nyine narasabye akazi maze gusaba akazi itagenda akora amasaha abiri ndatahanye nazabiri ndatahanye niko nari nani karakunanira karananiye ko nari maze gukonja byataye n'abari ubwo noneho nza gukusanya amakuru urayabona nza gukusanya amakuru ndaza kuyabona maze gukusanya amakuru rero icyaje none navuze no kanjye mu wese kuko urumva uwo kwizerwa uko byari bimaze kugenda nza gushaka amakuru none ndavuga nti reka ngende gashyegashye kanyende gakegake ntangira ngo urumuri mu butaka bwanjye sinkodesha ngumva none niyubakire nibere kuri te ubwo none naje kugira igitekerezo cyo kujya kugura ubutaka ariko umuntu yicaye akavuga ngiye mfite akabanza mu Rwanda nyine bumva ari akantu kameze neza ndavuga ariko ngo ubutaka ariko bato bwo kubakamo nyine inzu yo kubaho ubwo aho ngaho uko byaje kugenda naguze ubutaka hehe i Rubavu maze kugura ubutaka i Rubavu ariko naho icyamfashije ni wa muco sinzi niba nabyita umuco wo kuvuga nti sabe kangohereze wenda ibihumbi ijana none mu kwezi gutaha nzagwa ibindi ijana ku buryo mu mezi atatu ane nzaba maze kukwishyura icyo nicyo cyamfashije ubwo noneho nagiye ntanga amafaranga gake nza ndagura ubutaka maze kugura ubutaka ubwo nyine niho naje kuvuga ngo niho kanikorere bya bintu bibe niba ngutumye umpereze icyangombwa umpereze nyine nyemeze ko wakoze ibintu ngo ngaho niho navuga ko natangiye kuvuga ngo njye mu bintu by'ubworozi njye no guhinga urubaka uzana ingurube bahereye ku ngurube ndahereye ku ngurube then no guhinga ubu donc wari utangiye ryari ubu ngubu ugeze hehe bona bitangiye ni gute byagiye bikura ushingiye aho ngaho watangiriye wenda n'igishoro runaka watangije kugeza ubu ngubu nuko byako bo ubu ngubu nahita nkubwira ngo aho natangiye twatangiriye nyine nakubwiye mbere natangiye narize kumushinga mbere yo gushaka igishoro ubwo noneho maze gutangira ndubaka maze kubaka nshyiramo nyine ingurube ubwo nyine igakegake aho bitangira igakegake ubwo nyine ku buryo kubyo twatangiriye mbese kuvuga ngo turahagaze turakoze noneho ubungubu ibintu biri kumera neza navuga ko amafaranga twari tumaze gukoresha ni amafaranga ntabwo ari munsi ya miliyoni nka 17 kuko twatangiye muri 2016 kurangira kujya muri 2018 ni kuvuga ngo maze gushyiramo aha ngaha none mfite aho mpagaze mfite icyerekezo aho ngaho byari bimaze kubi ntabwo byari biri munsi ya miliyoni 17 kugeza 2018 ugitangira kugenda ushyiramo biragenda bizamuka wambwiye ko bigeze kure byazamutse gute bigeze hehe ubu ngubu byarazamutse kubera ko nyine uko ugenda ubikora hari ubwo ugenda ushyiramo nyine amafaranga nyine akenshi kandi shyiramo amafaranga kuko iyo ushaka kwaguka n'ubundi buryo ifo gushoramo buri gihe ifo gushyiramo amafaranga mu gihe ushaka kwaguka ifo gushyiramo amafaranga ubwo nyine byaragutse imirimo tugenda tugura imirimo turagura ubwo nyine n'ibiraro tukagenda tukubaka ubu ngubu nyine urebye wenda muzana uhinga ibiki nta kibazo uhinga ibiki duhinga ibi imbere na mbere duhinga ibiribwa by'ingurube duhinga ibiribwa by'inyamaswa ubundi twasagura nyine tukaba twanagurisha cyangwa se tugahinga n'imboga kuko hari hakurya ni ahantu hahora akarere ka akarere gakonje ni ukuvuga ngo muhinga ibintu by'imboga yego duhinga ibintu by'imboga tukorora n'ayo matungo ubundi n'ibiryo byazo ni mu karere ka Rubavu yego umurenge wa Nyakiriba none se ubu ngubu ugeze kuri kapitali ingana gute urumva ko nshingiye ukuntu wabivuze ukuntu wagiye uzamuka wageze 2018 umaze gukora ubu ngubu bimaze kwikuba kaduha kamaze kwikuba nk'icyo zirenga umaze donc umaze kugira capital ingana gute ushingiye aho watangiriye n'imbaraga byago twaye kugira oya bumaze kwikubaka bumaze kwikuba nk'inshuro zirenga bumaze kugira nk'inshuro zirenga ijana katuvuga ngo bumaze kwikuba nk'inshuro zirenga ijana kubera ko ubundi icyo nanze duhereye dusubiye inyuma gato icyatumye njya mu buhinzi ni ukubera ko nangaga kurangura kuko numvaga ko umuntu ndi kuranguriraho ariwe ndi kumushorera kumva njye nkashaka kandi nkajya kuri nkahera hasi nkajya kuri bazi yo hasi nkazamuka hejuru yego mpereye ku nkweto navuga ko ndi burangure ubona utange bitatu nk'uko 500 wapi ndaba nahiye nabwo noneho nza kuvuga ko ndi bujye hasi nkahera hasi ku buryo nazajya nyine njyewe nkajya ntanga kugira nakire ok ubwo se uwo musaruro ugemura hehe
Oyo ubu kwera twibutira ha turi ku mupaga. Urumva twibara guje turi ku mupaga. Umusaruro tugiye muri akenje tugiye muri hakuri. Umusaruro tugiye muri tugiye muri hakurya. Ubwo bara iyo giye kigeze cyuko uba wafata ibintu gashyira ku isoko then urahamagara bakaza bagatwara. Ubwo umaze kujya ingurube zingana gute? Ubu ngo buziri mu magana. Ubu ngo buziri mu magana byansaba kujya muri detail. Yamaye. Byansaba kujya muri detail ariko ni muri magana. Mweze umusoro uri muri Canada ufite worore ingurube. Uwo wumva bimeze gute? Kuri ngewe ushagusanga ari abandi bajene bari kukureba bari hanze iyo ngiyo. Batekereza ko ubuzima ari muri Canada cyangwa muri Amerika cyangwa muri Norvège cyangwa he bitewe n'igihugu umuntu arimo. Bo kuri ngewe kuri uwo wumva bimeze gute? Ngewe nta kubeshya numva ni nka fierté. Nka fierté kubera ko mba mbona nk'uyu mwa nk'igiye ndimo. Nigiye ndimo wenda kuri imyaka yanjye mbona ko ari icyo gihe cyo gukora. Ko nzi ko mbere ntazabona umwanya mfite ubu ngubu. Mba nzi ko mbere ntazabona uwo mwanya kuko wenda nafata amafaranga nakore nzaba ndi gukorera wenda nko mu gihe kiri imbere nakabaye ndi gukorera azaba afite izindi wenda occupation cyangwa se nzaba afite responsibility. Nzaba afite responsibility cyangwa se ibindi bintu nkenerwa bigomba kujya amafaranga. Ubwo naje kuvuga nti reka katubyite kuryoshya. Reka ndeke kuryoshya ahubwo njye mu kazi. Uretse kuryoshya ujya mu kazi. Kandi kuryoshya ahubwo njye mu kazi. None nimara kujya mu kazi wenda nzaba ndyoshye niba kuryoshya bizabaho nzaba ndyoshye ariko ndi kuryoshya njye mu kazi. Ubundi noneho ubwo ngubwo numvaga ko ari cyo kumva ko nicaye inzi ko ejo wenda mbere ka kazi ndikubwira ndi muri plastic nkora mu ruganda wenda ejo samiraje mu kanya turaba turi gushya. Numva ko hari igihe kizagira bya bintu nkabihagarika. Numva nyine ko ari cyo gituma nakora nyine buri gihe. Nicyo kimpa imbaraga kumva ko ntazakora. Ubu se abajene mubana cyangwa umuturanyi aho ngaho ntabwo bajya baguseka. Iyo baguhita ugiye norora ingurube mu Rwanda njye babyumva gute? Oya hari nabwiye mbere hari ni mu best friend wawe. Best friend wawe namubwiye ati ese nyine cyo agenda ku ishuri ndi gushaka nkorera amafaranga make kugira ngo nyine nshyire hamwe. Namubwiye nti twakoze umushinga umubyeyi we tukorora inkoko. Ko twumva nyine ari cyo kapitali ya ari kapitali yo hasi ya ntoya. Ngo twore inkoko. Ubwo no mukubwira twore inkoko harambwiye ngo ngiye kujya nyine nyura amatoto. Muri kumva. Yarambwiye ngo ngiye kujya nyura amatoto ari inkoko. Ndabwo ndamubwira nta ubwo nyine niba ari uko nkuko yabifashe ubwo nyine nanjye twara. Twarabiganiriye gutyo ariko numva koko ese bona bangiye kuyora amatoto. Nyine numva ko ari ibintu bitamurimo. Numva ko ari ibintu bitamurimo ubwo ngubwo namwihoreye. Noneho nk'abandi bantu tuba turi kumwe urumva nawe umuntu uzi ko n'akarusho rero buriya bakarwa bubakira nyine umuntu akabwira ati ese buriya wajya ukora iki n'iki bitewe n'icyo aba yifuza cyangwa se bitewe n'uburyo ubuzima muba mubayeho nk'abajene muba mukeneye nko kuryoshya akabwira ati twakoze ibi ni wamubwira ati wapi. Niyo bakakubona nk'umuntu uri kubigendera kure cyangwa se nk'umuntu wasigaye katubwiye gutyo umuntu wasigaye kubona umuntu utari kuryoshya nk'abandi ngo wumve ko muri kujyana muri kujyana nyine kujyana n'ibigezweho ukumva ko ari wasigaye ariko nyine iyo ufite intego uzi ko none se reka dusubire muri bwa buzima nyine wavuye hano mu Rwanda ujya muri Canada ujyana n'umuryango ubwo uza kangahe n'ahangaha ese ukurikirana gute ibikorwa ufite hano mu Rwanda ukafitanya n'akazi ufite muri Canada mba ubu ngubu icyo mpa agaciro cya mbere ni biri ahangaha kubera ko akazi kari hariya nzi ko niba iyo ngiye bashyiramo undi muntu icyo mpa agaciro ni akazi kari ahangaha ubu ngubu naherukaga ahangaha mu kwezi kwa kabiri kugeze mu kwezi gushize mu kwa kabiri ejo bundi mu kwa kabiri gushize nko matariki ya mbere mvuka rero naherukaga ahangaha ngera icya mbere nabonye icyo nabonye nk'umuntu ubu ngubu ufite abantu kwizera uretse no kwihejura icyizere hakagerekaho nyine amategeko hakagerekaho inzego za leta ubu ibyo ngibyo noneho bituma mbaho ntuje kandi mukaba ntuje haba nshobora kuza hari ikintu mbese kinsaba kunza koko ikintu gisaba kunza akaba ari gishobora kunzana hari akantu wenda abantu bashobora kuza kwibaza bakavuga ati se ko Manzi yatubwiye ko yavukiye mu nkambi byumvikane ko ntabwo nzi wenda ibyangombwa muba mufite ubwo ubutaka yabwiyanditseho gute ari impunzi aba muri Canada ubwo yabigenje ati akantu bashobora kuza kukibaza wenda n'abandi bashaka kuza kubikorera n'ahangana wenda muhuje ubuzima cyangwa se muhuje amateka kibaza bati umuntu abigenza ati ibyo bintu rero biroroshye byose ahangaha mu Rwanda ibintu byaroroshye cyane kandi biroroshye cyane icyangombwa cyose waba ufite katuvuge wenda niba udafite na perimi icyo bashaka ni icyangombwa icyo ufite hari icyangombwa icyo ari cyo cyose ahangaha hariya ahangaha wakora icyo bita niba ari amisitasiyo utanga nyine utuma umuntu ukagenda mu izina kandi ko agiye mu izina ryawe ubundi byonyine kirahagije kugira ngo ubutaka
cyangwa se ikindi kintu cyo dushaka kugura ngaho nyine ubwo mbaza kugira ngo kikwandikweho kikwandikweho donc adresse iba ari iyi awe na amazina na nimero cyangwa ngombwa cyawe na amazina nimero cyangwa ngombwa cyawe gusa ubwo noneho wagira hangaha cyangwa se ntagira hangaha byose online birakorwa birakunda ushobora gusinyira umuntu procuration bakakugukorera mitation cyo nibaza kwa kundi bavuga ngo urazana indangamuntu ngo uzana iki ubwo ibyangombwa mutanga ni ibi wafite passport yiratanga hanga wafite icyangombwa bese ikikubesheje hari icyangombwa ikikubesheje hari ikiyazanye hanga habirakunda cyane rwose cyari cyo cyose okay no kuvuga ngo ubu ngubu usigaye zina hanga hakenshi ubu ngubu ndaza kabisa ubwo muzumva nimatse ubwo ndaza muzumva nimutse uteganya sa gukomeza amasomo kuko numvise ukiri muto boke reka bibaye ngombwa ariko ubu nta gahunda nta gahunda yo gukomeza amasomo kubera iki kubera ko numva amafaranga arimo aragushuka akakubuza kwiga ntabwo amafaranga ari kunshuka ahubwo ni ukubera ko inzi ku buryo gusaba akazi biba bimeze ahubwo kwiforsa kugira ngo ntegure uburyo nzasabamo akazi ni forsa ntegura ikizatuma ntasaba akazi kubera ko gusaba akazi cyangwa se gukorera undi muntu uburyo bimera ndabyose hari umukobwa twaganiriye uba muri Kenya nawe hano mu Rwanda yahabaye nawe yarahavukiye ari impunzi ambwire ko mu buzima bamo abo babana nabo bavugana ndetse nabo mu Rwanda nabo biganye bamwita impunzi akumva muri yo ku mutima hari akantu karimo akababaro kagahinda kumva bitameze neza kuri wowe wowe wanabyivugira uvuga igende impunzi iyo umuntu akubwiye ati buri impunzi umva bo kuba nakwitwa impunzi ngiye nabwo ko ndi fiere uretse kuba wambona gutya none se ntabikubwiye ntabikubwira ari kubimenya ntabwo ari kubimenya kuba ndi impunzi kubera ko ubu ngubu turi kuganira kubera nabaye impunzi ntibumva kuba ndi impunzi nageze ihereye kubera nabaye impunzi ntibumva ariko impunzi ni amateka aba yarabaye kandi ugereranyije abenshi dutuye kambyita benshi bariho cyangwa se abenshi tekore kuri mu bumbe cyangwa kuri isi abenshi babaye impunzi ndikumva kwitwa impunzi nta mateka ahubwo se ni iki kizatuma ntongera kuba impunzi icyo nicyo kinyenye no kuba nakwitwa impunzi byongeye rwose ntacyo bimbwiye ntacyo bikubwiye nta na gifite cyane ahubwo ndabyishimira muri Canada wamaze kubona byangwa byo kubayo cyangwa na byangwa ndabifite byangwa ndabifite byo kubayo ngo nade reka tugane ku musozo niki ubuzima wanyuzemo nabyumvise rero imfura mu rugo kuba waravukiye mu nkambi nabyo ni ikindi niki ubuzima wanyukuriyemo bwakwigishije iki ubuzima bwangishije rero njye navuga ko ari kimwe bo kimwe njye mpagaciro no gukunda umurimo icyo nshaka ni izakikorera icyo nkeneye mbese kiri mu biganza byanjye njye nakindi icyo ukeneye cyose uragifite kiri mu biganza byanjye oya si uko ngifite ahubwo nuko nakibona mu gihe ngihumeka ngifite mo kabiri n'amaguru abiri ngitekereza icyo nkeneye cyose nakibona nicyo cyonyine cyo kose kiraje hari wenda ndashaka ko ugira message utanga ku bantu badukurikiye hari abafite amateka runaka bahishe hari n'abo twakira mu biganiro hano yasubirayo twamara gusohora ikiganiro runaka nkabona amakomantere ati wowe uratubeshya wanze kuvuga ko wavuye ubuzima ubayeho se cyangwa se ukamenya amateka nk'uko umuntu avuga ati amateka yanjye sinshaka ko ngarukira imbere amateka ntibishoboka ko ngaruka imbere ahubwo amateka nabyita nk'isomo rero kuvuga ngo umuntu yaje hano mpisha amateka cyangwa se ngo yambeshye afite uburenganzira bwo kuvuga uko ashaka kuko kuba naza hano nkavuga ngo ndi wenda umunyakenya ndi umurundi byose ni njye ubishaka ngomba kwita uko nshaka ariko mu gihe ngewe numva ko ni kwita umunyakenya aribyo biri ndabyita ngo aribyo biri butume nyine numva ko natanze message cyangwa se aribyo biri butume numva ko meze neza abantu bari bunyemere wenda bitanga uko nguko niba ndi bwita umunyakenya mukanyemera ndita umunyakenya ni uburenganzira bwanjye kwita umunyakenya nikumva ariko se nimuntu ajya muri message hari akabwira ati wowe uri kwita umunyakenya wenda njye mfite impamvu runaka nawe ufite impamvu runaka undi wese afite impamvu ye ariko nyine nk'uko bivuze kuza kwita hano
kuvuga ngo ngiye navukiye igihembe cyangwa se navukiye hehe na hehe bo nagakwiye kumva ko ari amateka ko ari amateka kandi amateka nahinduka habije ubu habije azaguma ari amateka ahubwo se ndakora iki kugira amateka zahinduke icyo ngiye n'icyo numva nashyira imbere kuba amateka yarabaye amateka na amateka kuba naravukiye karongi munsi ya depo yo na amateka ariko ibyo ntacyo bihindura ku hazaza nta n'icyo bihindura ku wo uri bubone ndiwe weho uri buhagaciro niwo wabonye ngo twaganire ntabwo uri bujye inyuma uvuge ngo Manzi yavuye hehe byagenze bitari twege ibyo byaranye okay reka tugane ku musozo mwabyumvise Manzi uko yabigenje yagize mahirwe we n'umuryango w'umukino muri Canada kubera amateka nk'uko ne wenyine dusoje abivuga akazi yakoze cyangwa se byakorerayo aza kubibyaza umusaruro agenda yegeranya amafaranga make ashora mu mishinga inanga mu Rwanda mwumvise miliyoni magana amaze kugeramo mwumvise ibikorwa afite uko bingana n'abandi nimutinyuke mukore birashoboka Manzi wakoze cyane kandi bonne chance nakoze cyane